Reka tubifurize ibihe byiza mwakomeje gukurikira gahunda za TV ndetse na Radio One. Twinjije mu mwanya w'ikiganiro imbona nkubone. Mu kiganiro imbona nkubone tuganira ku nsanganyamatsiko zigiye zitandukanye zaba zijyanye n'imibereho y'abaturage, ibijyanye na politiki, imiyoborere, amategeko, uburezi n'ibindi bitandukanye. Umunsi tuganira ku nsanganyamatsiko ifite isano n'umutekano. Muri iki kiganiro rero muri kumwe nanjye Olivier Ngabirano, ariko sindi njyenyine, ni kumwe n'umutumirwa. Umutumirwa rero uzwi hano mu Rwanda nta wundi ni General Major Paul Rwarakabije. Tugwaye kaze muri ikiganiro. Murakoze cyane. Muraho neza. Muraho. Iyo tuvuze General Major Paul Rwarakabije, ni izina rizwi mu matwi y'abanyarwanda bararyumva cyane. Watwibwira byisumbuyeho Paul Rwarakabije ni muntu ki? Murakoze. Nk'uko wavuze, nitwa Rwarakabije Paul, kaba ndi General Major mu ngabo z'igihugu, ubu nkaba ndi mu kiruhuko cy'izabukuru. Ingabo nazitangiyemo kera, nabaye mu ngabo za kera mba no muri RDF, ubu ngubu nkaba naragiye mu kiruhuko cy'izabukuru hashize imyaka itatu. Kumbaza ngo ndinde, ubwo bushatse guhera igihe navukiye. Navutse mu 1953, noneho njya mu ishuri muri za 60, nza kurangiza amashuri abanza muri 67. Nyuma naje gukomeza amashuri yisumbuye nyarangiza mu 1973, aribwo nahise njya mu ishuri rikuru rya gisirikare. Ishuri rikuru rya gisirikare nari maze imyaka ine, natangiye muri 1973, ndirangiza mu 1977. Amashuri nyakomereza hanze y'igihugu cyacu, noneho amasomo nayakurikiye mu gihugu cy'Ubufaransa, niho nabanje kuyakurikiza nkirangiza mu ishuri. Noneho nyuma y'umwaka umwe naragarutse nkora akazi. Hashize imyaka nk'ibiri nasubiye mu ishuri mu Bubiligi, nibwo nagiye gukomeza amashuri ya gisirikare. Nyarangije ndaza nkora akazi. Akazi nagakoreye mu ngabo z'igihugu, ariko nkimara kurangiza mu ishuri rikuru rya gisirikare i Kigali, nakomeje mu gice cya jandarmori. Twavuga ko imirimo jandarmori yakoraga ari nk'iya polisi ubu ngubu. Ntangiye akazi hari nkomeje akazi hari mu 1980 itangira. Itangira nagiye mu ishuri, ijya kurangira nsubira ku kazi. Ngasubiyemo nakoreye muri Leta Major ya Jandarmori, mvuyemo njya mu mutwe w'ubwubatsi, mubamo mba umwubatsi kugera mu 1989. Kuva icyo gihe nibwo nagiye. Ubwubatsi waravuye mu gisirikare? Waravuye mu ngabo? Zari ni ishami ry'ingabo rishinzwe iby'ubwubatsi? Ni ishami rya jandarmori rishinzwe ubwubatsi. Iryo shami rya jandarmori rishinzwe ubwubatsi naribayemo kugera muri 1989. Navuyemo njya mu mutwe wa jandarmori witwa Groupe Mobile, noneho maramo maze mu mwaka hafi umwaka, nibwo intambara yateye. Intambara iteye nagiye ku rugamba. Kuva intambara iteye nabaye ku rugamba ngera mu 1992, nimuka mva ku rugamba nza muri Leta Major ya Jandarmori gukomeza ibikorwa bya Jandarmori mu biro bya Chef d'Etat Major. Aho niho nabaye kugeza muri 1994, ubwo ingabo zacu z'icyo gihe zatsindwaga, noneho mpungira muri Congo.
nduva twagira aho ngaho kugira ngo none twinjye mu kiganiro nyirizina nyuma yo kutubwira mu nca make uwo uri we mu kigera muri Kongo mashyamba Kongo washize umutwe wa FDLR mu mashyamba ya Kongo tukiri mu nkambi wari chef d'état-major w'ingabo yakoze ku buryo ari gendarmerie ari ingabo z'igihugu zigira umutwe umwe icyo gihe bibi ingabo z'u Rwanda umutwe wari wubatse nk'uko ingabo z'u Rwanda zari zubatse n'ubundi uri mu bawushinze ndi mu bawushinze hanyuma mushinga FDLR nkayishinze ari nk'umutwe ugamije iki FDLR yaje kuza nyuma inkambi zimara gusenyuka ubundi habanje kuba RDR RDR wari umutwe ugennye kugira wayagendwaga kugira ngo ucyure impunzi zigaruke kandi zigarukane n'abasirikare zari zaryanye nabo icyo gihe organisation uko yari imeze intego yari kugira ngo ari abasirikare ari abaturage basubire mu gihugu basubire mu gihugu ari ku neza cyangwa se ku mbaraga icyo gihe niyo yari intego hanyuma umutwe FDLR waje gushingwa nyuma ryari waje gushingwa hafi muri mu 2002 ibihumbi bibiri niho FDLR yavutse kuko nguko nabundi habanje kuba RDR hakurikiraho PALIR PALIR yari ifite umutwe wa gisirikare witwa ALIR kera kabaye niho PALIR imaze gushyirwa ku rutonde Amerika yavuga ko ari iterabwoba buhaje kuvuka FDLR twije kuri FDLR na gato none nyirizina FDLR ubaye umutwe uravutse ubaye umutwe icyo gihe mushinga mwari mugamije iki FDLR ivuka kwari kugira ngo nkuko nakubwiye impunzi zari zikiri hanze zishobore gutahuka ariko icyo gihe gutahuka mu bundi buryo ntabwo byashokaga byari ugushaka uburyo tutaha umbaraga nibyo ngibyo n'icyo umutwe warugamije uwo mutwe kugira ngo wigarurire ubutegetsi icyo gihe mushinga FDLR yari igizwe n'abandi bari bantu ki bari bagize FDLR bari bagize FDLR harimo abasiviri hakabamo n'abasirikare abasirikare icyo gihe nibuka uwitwa Ntibiragabo wa Louise icyo gihe ari we wanayoboraga ingabo hari Renzaho Tarisisi wayoboraga ingabo yungirije noneho nanjye ubwo narimo mu 2002 icyo gihe abasivili babonekaga ni uwitwa Murwanashyaka hari abandi ntakibuka mu mutwe ariko bitaho biri byanditse icyo gihe mu 2002 niho kuvuga FDLR ubundi byatangiriye n'ubundi havugwaga PALIR havugwa ALIR hanyuma FDLR iratangiye itangira icyo gihe yari igizwe n'abantu nk'abangahe sinzi niba wakwibuka umubare icyo gihe ariko ushobora kwezi estimation umubare kugira ngo menye ngo bari bangahe birakomeye kumenya umubare ubwo nge kuko nari mu gice cy'abasirikare nibwo nakubwira ko byari byose bari barenze 12,000 bari barenze 10,000 hagati 12 na 15 FDLR igitangira kuko ni ingabo z'u Rwanda icyo gihe twagiye twongeramo abasirikare twarukiritaga mu basore bari aho ngaho arabara abanyeshuri n'abandi babaga bafite imbaraga bashoboraga kuba barwana hanyuma umutwe FDLR iyo umuntu abumvise mu mashyamba kugeza ubu
urumva nk'abantu bagiye muri 94 nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi hashize imyaka 25. Uwo mutwe ubundi ubayeho gute mu buryo bwa mikoro? Ubwo turareba uburyo bwa mikoro, ibiribwa bikura hehe, imiti ikura hehe, intwaro n'ibindi byose bikenerwa nk'umutwe wa gisirikare, umutwe witwara gisirikare. Ubushobozi ufite inkunga, ubayeho gute ubundi? Ibyinshi ntibayo ntibayo, ibiryo byaturuka mu baturage bakaza bibagemure cyangwa mukajya ku ni hari faze yabaye kugira ngo bagemure, ariko igihe bananiwe batakigemura igihe habaye kubifata aho biri kubifata ku ngufu aho biri. Ni nacyo cyanatumye abaturage batangira no kwijundika abantu bavuga bati aba bantu bite bari kututwarira imyaka. Ku byerekeye ibiribwa na abantu hari abari bashyigikiye uwo mutwe, hari n'abandi batawushyigikiraga, ariko ibiribwa byaturukaga muri abo baturage. Hanyuma ibyerekeranye n'imiti, imiti yo kwari kuja kuyishakisha, habaga za operasiyo zo kuja kureba ese farumasi ishobora kuba iri hehe kure kungana iki, ako operasiyo yo kuja kuzishaka. Aho ni ku ngufu. Ibyerekeye ibikoresho bya gisirikare, amasasu, imbunda, habanje kuba ibyo kurwana n'Abanyekongo. Kongo hari abamayimayi batashyigikiye umutwe, hari ingabo z'u Rwanda zari zarinjiye muri Kongo. Icyo gihe twageragezaga kugira ngo abo turwanye tugire ibyo tubakuraho. Ni icyo ngicyo cyane. Ariko twibuke ko impunzi zinjira muri Kongo zinjiranyeyo n'imbunda. Abanyekongo bari baragerageje kuzaka abantu, ariko zose ntabwo ariko zagiye mu maboko yabo. Byageze nyuma haba noneho igihe u Rwanda rutari rugifatanya na Kongo. Ubwo hari byinshi twagiye dutaruka. U Rwanda rwafashije Kabila Pere kugira ngo bafate ubutegetsi muri Kongo. U Rwanda rukomeza gufatanya nawe, ariko nyuma Kongo ntabwo yakomeje kubana n'Abanyarwanda bari babafashije kugira ngo bafate ubutegetsi. Byageze aho rero noneho Kabila uriya uherutse kuva ku butegetsi vuba, Joseph Kabila yasimbuye se Laurent Désiré Kabila. Iyi yakoze ku buryo afasha FDLR, yafataga mu ngabo ze amasasu n'imbunda, akora ku buryo abizana n'indege. Icyo gihe nibuka ko babiparashitaga mu ishyamba twabaga turi i Masisi, ari Masisi ari Warikare, aho twabaga turi niho babishugunyaga. Ariko hari ikindi, hari igice kimwe cya FDLR cyakoranaga n'ingabo za Kongo. Icyo cyakoranaga n'ingabo za Kongo bafite ibikoresho bose. Hari igihe cyageze bava mu gice cya Kongo cy'Amajyepfo, Kongo y'Amajyepfo n'Iburengerazuba, baza kuza iburasirazuba bwa Kongo bafite ibikoresho byabo byose. Kandi na mbere ni nabo bafashaga Kongo kugira ngo ibyo bikoresho bize. Nuko nguko ibikoresho byabonekaga, ibiribwa, imiti ndetse n'imyambaro. Tubutse ko turi mu kiganiro imbonankubone, ikiganiro kirimo guhita kuri TV ndetse na Radio One. Tukaba turi kumwe na General Major Paul Rwarakabije, ubu uri mu kiruhuko cy'izabukuru. Turimo kuganira ku bijyanye n'amateka ku mutwe wa FDLR nk'umuntu wubayemo akaba mu buyobozi bwawo, gusa nyuma gato akaza kuza mu Rwanda. Mbere y'uko mugera mu Rwanda kugira ngo mwiyunge ku ngabo za RDF, reka dukomoze gato tugaruke mu mwaka w'1997 n'1998. Icyo gihe habaye intambara mwari muyoboye, leta y'u Rwanda yise intambara y'abacengezi. Iyo ntambara muyishoze mwari muzi ko muzayitsinda? Iyo ntambara mu kuyishoza ubundi
umuntu yashuje ntawe ushuje ntambara kugira ngo ndayitsindwe ushuje ugira uti nzayitsinda ariko ikindi cyabaye cyane cyane icyo gihe donko twaketse ko mu Rwanda ubwo bari kurwanira muri Congo bakarwanira no mu Rwanda umuntu ashobora kubinjirana akagira ibikorwa yakorayo nicyo gifatanyiranye nicyo ngicyo cyane cyane naho gutekereza gutsinda urwanda ugira uti ndatsinda cyane cyane hari n'ikindi kintu cyajemo muri Congo twarwaniraga ingabo z'u Rwanda zari zitugeze kure zitugeze kure rwose none tukavuga tuti ubwo ingabo z'u Rwanda ziturwanyiriza ngaho esaundi hasigaye nke yo mu gihugu bapfumurakajayo noneho abari muri Congo bakaba basubira mu Rwanda icyo cyarakozwe kuko ziragaruka ari zagarutse ariko izindi zigumayo hagumyeho nkeya izindi ziragaruka ku buryo 97 twarwaniye ino 98 birakomeza ariko bigeze mu 98 ijya kurangira aho ngaho ingabo z'u Rwanda zakoze ku buryo zidusubiza rwose n'ingufu nyinshi ku buryo twasubiye Congo icyo gihe se mutangiza iriya ntambara y'abacengezi yiswe iy'abacengezi nta nkunga mwari mufite y'amahanga nta nkunga y'amahanga nzi nta nkunga y'amahanga ibyo nta ntuzo nta nkunga rwose nzi y'amahanga kuko amahanga burya yafashije leta y'u Rwanda yariho yayifashije cyane cyane kugeza impunzi zambuka kuko niho n'ibikoresho byari byaragiye byoherezwa mu Rwanda n'iby'impunzi zambukanye by'abasirikari bambukanye noneho icyo gihe ahubwo Ubufaransa bwari buri Goma Bukavu Kisangani icyo abasirikari babo nubwo bari aho ngaho muri Congo nagira ngo ubufasha bwari buhari ni ukujya inama hagati yanyu kujya inama ari bo ari natwe bavuga bati dore inama twabagira ntabwo tukibafasha muri hano muri Congo ariko mushobora kwirwanaho mukagira icyo mwakora ibyo byarabaye nubwo bitari bigaragara cyane hanyuma twijire gato mu mbogamizi intambara y'abacengezi mwarayitsinzwe musubira inyuma imbogamizi mwahuye nazo ushobora kuvuga uti twatsinzwe bitewe n'izi mpamvu imbogamizi ikomeye kugira ngo iyo ntambara igire tuyinanirwe hera ku basirikare uko barwana bigaruriye abaturage babagiyemo habaye ubukangurambaga bwinshi cyane no gutandukanya abaturage n'abarwanyaga leta y'u Rwanda icyo ngicyo nicyo cyabaye ikintu gikomeye fata abaturage ukabigarurira leta yarabigaruriye barumva rwose barayoboka nabo bari bamaze kubona yuko ibikorwa twari twatangiye ntaho byashoboraga kugera kuko icyo gihe birirwaga biruka nk'imisozi bituma batuvaho mu kutuvaho rero bakurikira amabwiriza u Rwanda rurimo rutanga aho babahurizaga hamwe bagakora ubukangurambaga noneho abenshi batuvaho naho habaye igitekerezo cyo kugira ngo ntawe tuhakomeza kurwanira ahangaha kandi n'abantu urabona barimo bapfa ari benshi hari nk'uwari umuyobozi wacu witwa Mugemanyi koroneli Mugemanyi yaramaze kuhagwa uwitwa Nkundiye nawe yari amukurikira mu kutuyobora aza kuhagwa ubwo nari uwa gatatu muri bo igitekerezo cyo gusubira Congo twabanje kukiganiraho
turavuga tuti ese Kongo nidusubirayo birayenda bite tubona ari ikintu gikomeye nacyo ese gukomeza hano tukarwana tugashira nibyo byiza ubwo dufata icyemezo cyo kugira ngo dusubire muri Kongo mugeze muri Kongo noneho hari ingabo mwari muri kumwe zacitse n'igihe uko zaritsinze urugamba iyo ntambara yo kubohora igihugu iyo ntambara y'abacengezi mwita uko ari kubohora igihugu n'ubundi kugira ngo namwe mukigarure nk'uko mwabivugaga mu ntego bwari mufite musubiye inyuma nta basirikare bagenzi banyu biyometse kuri FARDC ku ngabo za Kongo bakabavumba bakajya muri Kongo ku ngabo za Kongo dusubira muri Kongo icyo gihe Kongo ntabwo yari gikorana n'u Rwanda. Ngo kina n'umunani mwibuka ko ariho n'intambara ya kabiri muri Kongo yabaye. Kubera ku Rwanda rutaruki rugifasha Kongo. Icyo gihe byari bitworoheye. None mu gusubirayo no kubayo. N'abari Kongo batari baratashe byatumye bakomeza bamwe bakuma mu ngabo za Kongo. Abandi twebwe dukomeza uko twari tumeze hariya mu burasirazuba bwa Kongo ahubwo tubana n'abaturage baho bitaga bari bafite abarwanyi bita abakombata n'abamayimayi bamwe n'abamwe bo nibiri bireko turaza kugenda tubivuga mu nshya make tubyinjiye mu byose byatwara hafi umunsi wose kari mu kiganiro cy'isaha imwe reka noneho tugaruke kuri wowe nyirizina ugize utya witandukanyije na FDLR uje mu Rwanda hari mu mwaka hari mu 2023 kubera icyo fashije cyemezo cyo kwitandukanya na FDLR mu kwitandukanya na FDLR ubundi ikintu gikomeye kirimo nakoze appreciation ndareba kurwana naturutse mu 1990 kugeza tuvuye mu gihugu 1994 dukomeza kurwana tuza mu bucengezi noneho tubivamo tuva mu Rwanda dusubira i Kongo byageze muri 2002 niho natangiye gutekereza taha w'icyo gihe ntari intambara zose twarwanye ukize iki gihe icyizere cyo kugira ngo dukomeze turwane tuzagira aho tugera ni ikihe hari abo twari tubifatanyije nibo cyane cyane twajyaga inama ntabwo ari bose babaga barimo ubwo abemera nk'icyo gitekerezo ntabaga mbazi kuko icyo gihe ho ni njye wayoboraga ntabaga mbazi mbanyurira muri iyo analyse muri iryo sesengura ntambara dusanga gukomeza ntaho bisagera nubwo abari mu ngabo za Kongo bari bamaze kutugeraho turavuga tuti intambara twakongera gutera ntabwo zishoboka umuntu ashaka kumva ko wenda ingabo z'u Rwanda z'icyo gihe muri 2003 arizo zakwegereye kugira ngo zikugire inama yo kuza mu Rwanda bitewe n'uko ari umuyobozi wa FDLR ariwe umuntu wari uyoboye iyo ntambara y'abacengezi hari igice gito gishobora kuba cyarajemo muri ubu buryo hari igitero cyabaye muri 2001 abantu bacu bateye mu gihugu cy'u Rwanda tubohereje uburyo bwo kurwana ntabwo bwabaye nk'ubusanzwe ingabo z'u Rwanda zakoze ku buryo zifata abantu twari twohereje tukumva makuru tukumva bari kuzohereza mu ngando twari twarohereje ibihumbi bigera kuri birenga bibiri hafi bitatu ariko nk'igihumbi 700 bagiye mu ngando banarangizamo icyo kintu rero cy'uburyo bwo kurwana kw'ingabo z'u Rwanda biraza muri rya suzuma ntambara abantu bari mu bwo twarwanisha mu barwanyi twari dufite batangiye kujya bigendera sibyo ariko muri icyo gihe wumva ko muri 2002 niho twakoze isuzuma ntambara bigera naho
ingabo z'u Rwanda ariko igihugu cy'u Rwanda muri rusange politiki yacu yari guhamagara abantu bari hanze bose ngo batahe hari impunzi zisanzwe hari n'abasirikare icyo kintu rero cyo ntabwo ari cyo numvaga kinshishikaje uburyo bwo kurwana bwabo nibwo bwatumye buntera gutekereza kabiri mbere kugira ngo komeze ibyo cy'urugamba kw'abantu bari ku batwara gutya hano ho turi hasigaye bake bizagera hehe ariko byakubitiraho ta sensibilisation itango ni no mu gihugu ku radio nta ibindi batubwiraga kutwoherereza amatangazo dushishikariza gutaha noneho icyo kintu dongo cyari kikomi ariko hari namakuru urya twari dufite abantu bari bashinzwe makuru benshi harabarino utwarwanaga dongo wabo abari muri twe mu barwanyi twari dufite harabaga barino bavino baza gutanga raporo bakatubwira ukuntu abaturage batutekereza twareba na cyagiye muri 2001 itero cyabaye ukuntu abaturage aribo batoraguraga abana babajyana mu ngando babaha abasirikare bakabajyana mu ngando ahangaha ni ikintu burya gikomeye umuntu agomba kureba abaturage bavuga bati intambara muri gutera nitwe ziri kumara muri kutumarije muri kutumarije kandi mwibereye iyo ngiye inyuma ibi murimo ni ibiki icyo kintu nacyo cyajemo muri iyo suzuma ntambara noneho rero igihugu kiri guhamagara abantu batahuke ahangaha njye byageze aho ngifata noneho birenga intambwe kugira ngo na sensibilisation kuri radio gusa hari ukuntu nabonye amatelefone ya hano yo mu ngabo yo mu basivili ariko hari ikintu burya nari naratangiye gitoya kuko nigeze kwandikira ofisiye twabanaga wari muri RDF ndamwandikira ntiyansubiza kuri email kuje urupapuro je ari munyakazi nohereza urupapuro ruraza rumugeraho ariko noneho atanshubije ndavuga nti ese urupapuro rwarufashe rwafatiwe mu nzira cyangwa ni ubushake bwo kutansubiza mubaza amakuru umuntu ashobora gutaha gute ibyo ariko byo gutaha nagishyizemo cyane nagira ngo liaison imara kuba ibyo byo gutambishyiremo nongera kwandikira umuntu nandikiye guverineri wari yari prefe icyo gihe bavuga ba prefe umuntu witwa Rucagu mu ntara y'amajyaruguru ubwo hari muri yari mu Ruhengeri yari mu Ruhengeri ndamwandikira ndi umupastor umunyekongo araza rumugezaho ariko ubu kuko umuntu ko muvuga ngo abantu batahe umuntu yatahe andika ansubiza yego subije werwageze rwangeze yaranshuje ashuje ambiye atari umeje kingana cyubwo byatwaye umeje kingana cyo kugira ngo wandike no gusubiza nk'amezi abiri yatwaye nk'amezi abiri mbona igisubizo cye kiraje kije wanyandikira avuga ati ariko wavuga nyine guverinoma y'u Rwanda umva ambwe igisubizo kingezeho numva noneho arampebeje mvukane na guverinoma y'u Rwanda avugana nande umuntu uravugana nawe ninde guverinoma uwonzi wa mbere ni wowe none abandi nyine nabo nari mbazi bamwe ariko ntabagiraho gute icyo gihe arekeraho mwandikira bwa kabiri urwa kabiri ubwo umenya rutaragize rutarashubijwe rwamugezeho ariko naje kumenya ko rwamugezeho hanyuma kera kabaye
numero za izo muri leta major nazibonye sabayobozi bo mu ngabo noneho hari umuntu w'umunyekongo wabaga ikinshasa twari tuziranye asiranye na hano nawo baziranye aravuga ati ko ngera mu Rwanda nawe nkaba nguzi nzi kuri hariya mu mushyamba nshobora kubahuza ndi nta kibazo waduhuza aduhuje n'umuntu hariya muri za Rucuru Rucuru nari narahabaye ndi mu buhunzi noneho ntisava araduhuza mpuza na chef d'état-major mukuru umugaba mukuru w'ingabo icyo gihe yari General Kabarebe ubu turavugana ariko tukitangira kuvugana buryo nta bindi byacagamo ko navuga nti umuntu ndi kuvugisha ubu twarwanye igihe kigana gutya bita bwa mbere biranga ariko bwa kabiri turavugana twari dufite valise satellite niyo navugiragaho we turavugana kugira ngo tuvugane igihe kirekire byabaye ngomba kwa amahamagara kugira ngo tuvugane igihe kirekire turavugana twamaze igihe tutaye numva gutaha rwose nta bindimo nubwo nari naratangiye kubitekerezaho mukimara kuvuga numva ni bikurimo wese ugira ubwoba cyane ariko uko twagiye dukomeza kuvugana yansobanuriraga ibintu kambabaza ibibazo ngo ansobanurire akansobanurira nanjye akambwira kamubwira ukuntu ibintu bimeze akansobanurira cyane cyane ahereye kubo twabanaga ambwira amazina yabo twabanaga bari mu ngabo bari bahari hari nk'uyu muyobozi wungirije wa polisi hari n'abandi nkaba wundi nawe wigeze kungiriza polisi twari twarabanye mu ngabo z'u Rwanda kera ngo epye no witwa Stanley Nsabimana umva Stanley ari muri polisi mu polisi mukuru uriya Juvenal Mariza muntu uyu za polisi wungirije ari mu ngabo z'igihugu icyo gihe yari major nyuma aza kuba colonel bambwira n'abandi bambwira ba Kanimba bambwira benshi cyane bya bintu uwo mugabo ari kunsobanurira birimo ukuri ariko banansobanurira akavuga ati ariko izo ngabo muba mufite mu ishyamba ko turwana tukabona uko twarwanye kera twarwanye turwana n'ubu izo ngabo igihugu kiziteranyirije hamwe ubona ko zitaba ingabo zikomeye ahubwo aho kugira ngo turwane hagati yacu abanyarwanda bapfa ntabwo twahura ingabo zikaba zimwe icyo nkagiraho ntuza gato kandi ingabo se njye ubushobozi mfite bwo kuzizana nubwo nziyobora bwo kuzizana n'ubuhe burya kugira ngo ube wabwira umurobere ngo taha kumwinjiza biroroshe ariko ibijyanye no kugira ngo abantu baravamo nawe wagize duhu ngo wabashinze kugira ngo uvemo bumve ngo uravamo kwica bikara ubundi ni ukugukura ku isi nawe bikarangira kugira ngo nshobore kugira ngo mbe namusubiza naramushubije nti ibi umenya bitashoboka twavuga ndi cyagiye mwarwanaga buriya wari kuva mu nkweta y'ukazi i Kigali byari gushoboka ibyo byose bikajya bizamo ariko aransobanurira arambwira ati noneho nyohereza abasirikare nyohereza ba ofisiye bawe base bari mu Rwanda uko rumeze noneho
nibagaruka bababwiye uko bimeze none umunsi ubwo twari tumaze kwemeranya ko nshobora kuza ebye uwo nkozeho arabona ko twari duhuje igitekerezo ariko uwo nkozeho kiyangira undi nkozeho ati arashaka kuturoha arashaka kugira ngo bariya bantu babazi batireka ebye araho byageze mbona noneho n'igitekerezo cyanjye babandi ndi gushaka ko batakime bazakimenya icyo gihe ntabwo nzaba kugenda sinzaba ngibishoboye no kuguma hano neza ntibizaba bigishobotse icyo gihe niyo nafashe umubare n'abantu bandindaga bandindaga icyo gihe bari benshi yari batayo twayitaga polisi militaire militaire polisi icyo gihe nabo ntabwo nashobora gufata abo bose ngo muze nafashemo ijana banyegereye ijana nzi ko banyegereye ariko nabo sinababwira ngo tugiye mu Rwanda gutya nabwo ndi tujya kuganira n'ubuyobozi bw'ingabo z'u Rwanda turaganira i Bukavu icyo nicyo nahimbye cyo kugira ngo ndebe ko nasohoka abandi ijana bo baraza n'aba ofisiye babo ofisiye bari bagera ku icumi harimo uriya wari shefu etamajoro muri za fosi mu minsi yashize Ngendahimana Jerome jenerali ebye kora ku buryo ariko dogo cyo gihe umunsi wa mbere nababwiye gutyo uwa kabiri ubwo mba ndi gukora contact nino uyu mugabo mukuru w'ingabo ndi kuvugana nawe ambwira ati niba koko uraza ushobora kuza uburyo bwo kuza buroroshe hari uburyo yakoze ku buryo transport iboneka nubwo hari mu ishyamba hari aho twahanye gahunda ati aborohereza ndahurira nabo hariya yohereza imodoka n'intumwa ivuye i Kigali ariko intumwa yigize umunyekongo yigira umunyekongo kugira ngo atatugeramo nabwo byaba bihindutse ukundi bikaba byamumera nabi araza rwose icyo gihe cyose mwari mufite ubwo mutarabyemera neza oya icyo gihe nari maze kubyemera nari nabyemera kuko twari tumaze nko kwezi kose tuvugana icyo gihe ho nari namaze kujya mu rwose kwa kundi mu byitungo ngo muri mudu ono wa undi yohereje hazana n'imodoka dukora ko yari arabanyekongo burya bari banaziranye umugabo za Kongo barafatanya ku buryo twatashye ariko kunyura mu ntuza nyine muri dispositifu y'abanyekongo ngo mu gihe Bukavu ntabwo bashobora kwemera ko ntambuka twakoze ku buryo tunyuramo ari nijoro uwo yatwoherereje yari hamwe n'umunyekongo ku buryo bagenda bavugana n'abo basirikare bari kuzabariyeri ni iki turatambuka turaza tugera mu Rwanda twinjira mu Rwanda ku kwezi kwa 11 mu 2023 mwita mujya mu ngabo za RDF naratavutse nageze hariya Rusizi cyangwa ku icyo gihe komanda wa brigade niyo bari batumye kugira ngo azane ingabo zitwakira hari uburyo yakoze ku buryo twari twambaye sivili abe nabo bambika sivili kugira ngo tutikangana tubinjiramo icyo gihe twari dufite imbunda nabo bazifite turivangavanga ari nijoro kandi turaza tugeze Cyangugu twaraye aho tariki ya 14 ya 15 naje i Kigali n'aba ofisiye
nari mfite tuza muri rekobuteri tugera Kanombe. Ntabwo twese twinjira mu ngabo za RDF icyo gihe twakoze gutyo twabanje kusenguruka igihugu tusobanura impamvu tuje. Twafatanyije n'ubuyobozi tuzenguruka hirya no hino kugira ngo abantu bumve impamvu dutahutse. Tumaze kumenyera ku byageze mu 2004 n'abanyamahanga bashaka kugira ngo bamenye kuki twatahutse. Abanyamakuru bagiye baza abashakashatsi baturutse ari Burayi, Afurika y'Epfo, Afurika y'Iburengerazuba, hehe n'abanyekungu ubwabo bajyaga baza na MONUSCO byafashe nk'ameza nga byageze mu kwezi kwa gatandatu turi muri ibyo ariko tunakomeza gufatanya n'igihugu gusansibiriza kugira ngo batahuka batahuke. Kera kabaye ninjiye muri ntuza ninjiye muri RDF mu kwezi kwa karindwi 2004 niho nasubiye mu ngabo ndi hamwe n'abaofisiye twazanye bamwe twazanye noneho ubwo dukora igisirikare duto. Hanyuma abantu batangiye kumva ngo Paul Rwarakabije agarutse mu gisirikare cy'u Rwanda muri RDF, hari benshi batangiye kwibaza bati se ntabwo yaba ari amayeri arimo gukoresha akinjira muri RDF nyuma akazasubira muri Congo. Abatekeje gutyo babwira iki? Icyo kibazo nakibajijweho cyane rwose, kibajijweho n'abanyarwanda, kibajijweho n'abanyamahanga, kibazwaho cyane. Ariko njye icyo njyewe nabasubizaga n'ubu nsubiza igihe nafashe icyemezo cyo kugira ngo natashe, ntabwo natashe ari ukugira ngo ndasubire inyuma, ntabwo natashe ndi kugira ngo ndasubira mu bikorwa by'ubucengezi, nabivuyemo mbivuyemo. N'ubu urabona hashize imyaka 10 n'ingahe, ubu igiye kuba 16, narabisobanuraga kigera mu Rwanda, n'ubu ndakomeza kubisobanura, n'ubu kandi ndacyabyemeza ko gusubira hanze y'igihugu ntabwo biri mu gitekerezo cyanjye. Reba, igihugu nicyo nashakaga, igihugu nakigezemo, igihugu ibyo nahunze, ahunze umutekano muke kuko iyi ntambara irimo avuga uti uwo turwana ntansiga. Ariko maze gutaha mbonye nuko nabanye n'abo twakoranaga, nararahiye kugira ngo nasubira hanze y'u Rwanda Imana izamfashe, ahubwo nise nsazira aha ngaha n'ubu imyaka ngezemo ngahambwa mu gihugu cyanjye. Icyo ni icyubahiro cy'umuntu. Muri uyu mwaka mu kwezi kwa kane gutyo uwitwa La Forge Fils Bazeyi ndetse na Lieutenant Colonel Nsekanabo Jean Pierre barafashwe bazanwa mu Rwanda, barimo kwikiranwa n'ubutabera bw'u Rwanda, barimo kuburana. Hanyuma vuba aha nanone ejo bundi ku itariki 18 z'ukwezi kwa cyenda uyu mugabo Lieutenant General Sylvestre Muzacumura nawe abagize cya aricwa ku itero cy'igambwe n'ingabo za Congo Kinshasa. Ibi ngibi birimo kuba muri uwo mutwe wa FDL wahoze uyobora, ubona uko usigaye umeze, ugifite ingufu cyangwa wacitse intege? Bo, ngira ngo umutwe wa FDL ubu ngubu na mbere yaho hari aho byageze, ubundi ukabona ingabo zabo ziragenda zicika intege kuko zagiye zicikamo kabiri, zicikamo si kabiri gusa ahubwo ni na kenshi. Hari aho havuyemo Rudi iva muri FDL, havamo abandi ngo ni CNRD, icyo gihe haba ari ugutakaza ingufu. Ariko ibyo byose burya byo gutakaza ingufu ntabwo ari umubare w'abasirikare, burya iyo igihugu nk'icyacu kiri kurwo kivuga kiti imbogamizi ikibazo dufite kuri FDL
suwo mubare wabo cyane cyane baba benshi baba bake muzareba ingenga bitekerezo yabo ariyo mwibandaho ingenga bitekerezo baba bashaka kugira ngo ikwire muba ari mu banyekongo ari mu banyarwanda ari no mu bindi bihugu ari mu bihugu duturanye cyangwa se nibindi aho bageze hose buryo icyo tugomba kurwanya cyagikomeye ni icyo ngicyo ngenga bitekerezo baba bashaka kugira ngo ikwire hose anari bwo mu muti buryo wa mbere wo kugira ngo urwanye nk'uwo mutwe cyangwa n'indi mitwe abanyarwanda bagomba kubumwe bagomba gukomeza ubumwe ushaka kugira ngo arabazanamo ingenga bitekerezo ataru y'urwanda ko urwanda rushaka ko abanyarwanda baruko babaho kurwanya uriya mutwe niyo ngenga bitekerezo cyari cyane niyo tugomba kwibandaho nubundi biri ibyuvuze arabo bavuye yo bakaza hano mu gihugu cyacu noneho nuriya uwagize wapfuye icy'ingenzi biriya byose biba bigabanya imbaraga si umutwe bivuze umutwe ntago uracika intege mu gihe gifite iyo ideoloji wavuze yingenga bitekerezo iyo ideoloji ahuye do abantu ubu n'ubu mu mibare mu nsi kujitanga nubwo mbiharira komisiyo ya demobilizasiyo kugira ngo reje ibyivugira imibare ni mikeya sibyo mikeya yo munisiko jivuga ariko abo bake icyo tuba dushaka kugira ngo kiveho ni ngenga bitekerezo bagenda bigisha niyo n'igihugu ngira ngo ubona ko niho gishira ingufu niho gishira ingufu waje mu Rwanda bitewe no kuhara abandi baguhamagaye hanyuma ukimara kugera mu Rwanda ntabwo uhamagaye mudacumura ntabwo mwajyaga muvugana kugira ngo umubwire aze mu Rwanda atahe amahoro abayobozi bose abuvuga ntabwo ntavugaye nawe mbere kuri uyu Laforge uri hano Laforge kiriyo nubundi yari umuvugizi wa FDLR yabaye umuvugizi ukiri umuyobozi wa FDLR yabaye umuvugizi icyo gihe niho mushyizeho ndiho mushyizeho noneho akomeza kuba we n'ejo bundi kimara kugera ino na twavuganaga ku telefone muhamagara kuko navuganaga n'abandi muhamagara bite ndi ino mu Rwanda dore uko meze nawe waza hashize nk'imyaka nk'ibiri yarambwiye rwose aranyerurira sinzigera nsa wahisemo nanjye nahisemo nje nzagwa mu iri shyamba nahisemo nahisemo ibyo yarabinsobanuraga kavuga relation na politique yariho politique yariho urayi urakomeza uyitoneho ihari ntabwo gukwa kuyadabuta muri yo politiki na ukayikorera na yari yarandahiye avuze ati ntuzongere no kumpamagara rwose buriya yari afite irankarya yari afite ipeti ntabwo yari umusirikare yari umusiviri umusiviri inuza ni lisansiye mu mateka ngira ngo n'ubumenyi bw'isahari noneho yari diregiteri w'ishuri yasohotse mu gihugu ari diregiteri w'ishuri ni umusiviri ntabwo ari umusirikare umusirikare ni urya mwana bari kumwe mwita umwana kuko ndamuzi sekonabo Jean Pierre turakonera ndamuzi nawe rero ku Laforge nuko mudacumura sinigeze ntiyigeze ashaka kunyakira kuri telefone no kuvuga kuri nimero ze nakirwaga na Gaspar numu yari ntuzaho yari umusekeriteri we n'ofisiye wari iriyeto n'icyo gihe yari umusekeriteri we niwe wabaga afite telefoni niyo umudacumura wabaga afite telefoni nzi ko abo babanaga bagiye bataha nyuma bambwiye ko yayimuhereza akaburi we
kuvugana mudacumura se mu bantu buri muri FDLR yarashinzwe iki icyo gihe mu bantu mbere yuko agirwa umuyobozi Rwanda yari niwe wari sogo kuri iki niwe warukungirije ukimara kugenda niwe wahisa ayobora FDLR yayoboye abasirikare uburyo FDLR ifite igice cya gisirikare ikagira n'igice cy'abasivili hanyuma tugarutse rero muri FDLR FDLR kugeza ubu abantu bavuye mu gihugu mwatsinzwe urugamba muri 1994 abantu kugeza amagengo ya muri 2019 hashize imyaka 25 imyaka 25 abantu barashaje bagiye icyo gihe bakiri bato batangiye gusaza ubu ngubu iyo recruitment iyo bagiye kugira abandi bashyiramo babakure bo ngira ngo icyo bundi ni ikibazo kiza wabaza mu ngabo nk'umuvugizi w'ingabo ukurikira amakuru yabo yose muri detaye ariko amakuru make ya fiye ayo hasize wenda mwashyiragamo nyuma umva niba havuye muri za 2023 na 2 gutyo abo mwongeraga mwabakuraga ubundi icyo gihe ubundi icyo gihe impunzi zari zikiri nyinshi impunzi zari zikiri nyinshi akaba arimo umuntu afata kera kabaye ubwo izo mpunzi zagiye zitaha nazo uburyo ko abasirikare bataha nazo niko zagiye zitaha ubu mu mpunzi nke zisigaye nimwe abasirikare babakura ubu mu bakura bake baba basigaye ariko ni impunzi nazo zivuga ziti murabatwa batwara ku ngufu ubu icyo gihe hari ku bushake ariko ni ku ngufu icyo gihe ubushake byari iki iyo ari intambara abantu bari kurasa icyo gihe umuntu aribwiriza akavuga ati aho nshobora kubona ubuzima ni hariya bakaza muri izo mpunzi nke niyo rukwito mbiba ahandi no kureba abanyekongo burya imyaka 25 mu bantu n'abantu mugeraho mukagira ubuzima bumwe icyo gihe bakagenda barukwitamo ubu ibyo nagiye numva kujya gufata n'abantu bari mu Buganda nabyo byagiye bivugwa hanyuma iyo turi kwigisha ntuza bariya baba batahutse nabo baduha amakuru bavuga bati hari abaturutse mu Rwanda ariko bajya i Buganda bagera i Buganda bakajya muri Congo bamwe bakajyaho batazi n'iyo bagiye bakagenda bazi ko bagiye ku kazi keza cyangwa se bakagenda bazi ko bagiye mu gisirikare cyiza baje kugwa bakagwa muri kakaje njye nkunze kubyita ngo akajagari bakabona baguye muri aho hanyuma nk'abantu badukurikiye bumve ko nk'umuntu wabaye muri FDLR uriya mutwe urwanya leta y'u Rwanda ndetse bamwe badatinya no kwishyira ku mutwe mu mitwe y'iterabwoba ubona ibyo urimo gukorerwa muri iyi minsi usa naho urimo gucika intege tuvuge ngo warangiye watsinzwe cyangwa cyafite ibisigisigi ubundi wacitse intege nibyo ubundi umutwe wacitse intege ntabwo ugomba kugira ngo uratera ubwoba birenze urugero wacitse umutwe ariko nyine nko kubona ibikorwa bimwe bibaje abaza gukora kuza kurasagura nk'ahantu ukabona abantu barapfuye biriya urya umutwe unari gucika intege kugira ngo ugaragaze ko gihari ukora ibikorwa bibi nkakuriya ibyo rero nabyo ni ugukomeza kubirwanya twavuga ko wacitse intege ariko ntiwarangiye kuko nakomeje kuvuga ingengabitekerezo bagenda bigisha iyo igomba kurwanywa kuva hasi kugera hehe kugera igihe cyose niyo uwo mutwe uzaba wararangiye ntugukomeza kugira kubuza ko ibyo by'ingengabitekerezo ya FDLR
yagira ngo irinjira mu Banyarwanda. Hanyuma kugeza ubu niki wabwira umuntu mwarwanye ukimwe FDLR magingo ya uri mu myaka yawe mu kigero cyawe niki wamubwira aramutse kurikiye TV na Radio One y'amasa? Ubundi nje ni inama namugira. Inama nagira araba abayobora FDLR nibo mperaho kureka abari yo bagatahuka bagataha ariko nabo ubwabo nishize mu kigwi cyabo nakwemera ngataha nakwemera ngataha kuko gutaha bifite inyungu zikurikira wuje uri umwe n'urugero ibyo wakoze ukabibazwa niyo bakubaza rwose bati ibyo wakoze ni ibiki ukabibaza ugasubiza ariko ntushyire mu kaga imiryango yawe n'abandi umuntu umwe umwe muri abo afite imiryango hirya no mu gihugu barimo abana babo biga hano biga bamwe biga mu gihugu icyo gihe kugira ngo ushyire imiryango yawe mu kaga cyangwa se n'abaturage b'u Rwanda mu kaga kuko bari kuza gukora ibikorwa bibi rwose aho bageze barekera aho ngaho. Nk'ibyo koko rero ndahaduhindiye ikiganiro imbona nkubone ikiganiro twaganiraga ku bijyanye n'umutekano aho twaganiraga na General Major Paul Rwayakabije kuri ubu mugiruko kizabukuru nk'umwe mu bantu bayoboye umutwe wa FDLR yaduhaga ubuhamya bw'uko bimeze ndetse n'uko umeze magingo ya turabashimiye kwitabira iki kiganiro. Murakoze cyane. Nge nari Olivier Ngabirano reka mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza munogerwa na gahunda TV na Radio One by'abateguriye.